Waba ukeneye umukozi w'inyamibwa, umukozi utazafata ibiryo byawe ngo abijane mu rundi rugo, umukozi utagira agakungu. Waba ukeneye kandi umukozi wo kugira ngo nyine Mana mu makazi, nibwo naza, nibwo nagera i Kigali. Yewe. Umukozi Mbwirire. witwa Nsabi. Ntago ndi butahe, ndataha ari uko bwije. Umva. Ndi kukubwira, umva se mwana, ariko urandiro. Ngo nkeneye mugabo. Ariko bite wowe? Nari ndi nda, umva ye, mubwire ngo gusa wamva imbere wowe he. Mubwire ngo ndaza kuza nimugoroba, ndacunga yaryamye mpite nza. Sawa, ndaje. Buriya ndi umukozi wo mu rugo kandi nkoraga imirimo zanje neza nk'uko zisabwa. Hari n'abambwiraga bati uramesa ibyahi, nabyo nkavuga ngo ndabimeze. Hari n'abavugaga bati noneho weye mugabo wewe ufata ipasi utera imyenda zacu zigorora uzijane ku murongo. Hari n'ibindi nkoraga by'intuza. Baranambwiraga ngo Nyagasani mwana, nyagasani wowe bini. Umva nkubwire, umva nkubwire n'ibindi nkora. Urazi. Natogosa, hari ibirayi, buriya nzi no gukora isosi y'amapera. Ariko si umuntu ajya kuzamura ipantaro nabyo ukanyigara he? Ese bimeze bite muvandi? Ukuri nakubesha, mbabarira.